Yohana 17:4 aravuze ngo: "Data, umurimo wampaye ndawurangije." Nawe nkwifurije kugira itangiriro ry'ibintu ariko ukagira iherezo ryabyo, kuko buri gihe umwanzi Satani arwanya iherezo ry'ubuzima bwawe, arwanya ko utabona ubugingo bw'iteka. Urabizi, ntabwo arwanya cyane ko uyu munsi wabatizwa. Oya, ntabwo ibyo ngibyo abirwanya, ariko ararwanya ko utazabona ubugingo buhoraho. Reka nsoze gutya: nkwifurije kugira iherezo ryiza mu byo urimo gukora byose, cyane byiza, kuko buri gihe umwanzi arwanya ibyiza byasoza urugendo rwawe. Mwabonye ukuntu ikibi buri gihe kivuga cyane kurusha ibyiza? Mwabonye ukuntu umuntu akora ibintu 500, yakora ikintu kibi kikavugwa cyane kurusha ibyiza? Ni nako umwanzi ameze, buri gihe aba yifuza.